Twongeye gusuhuza kuri Cyamurika Africa TV tukubwira ngo ni by'agaciro kenshi kuba tugufite n'ibyumumaro yuko duhorana umunsi ku wundi. Tubabwira yuko aha rero kuri Marika Africa TV turimo turabatembereza mu mujyi wa Dubai, aho twari twasohokeye tuvuye Sharjah. Bakoze hasi tugeze ahangaha rero byabaye ngombwa yuko tujya gutega bisi, ariko gutega bisi byasabaga yuko bafite ikarita nk'iriya dusanzwe dufite mu Rwanda, ariko ntabwo bikoze kimwe bitewe na tekinoloji iyi ngiyi ifite. Urebye rero kugira ngo ubashe gufungurirwa uyu muryango kugeza kuri bisi, usibye ko atari na bisi numvise bayita ngo ni metero, ni imodoka igenda munsi y'ubutaka imeze nka gari ya moshi, ariko ntabwo ari gari ya moshi, ubu ni akana ka gari ya moshi bayita metero. Ahangaha rero iyo ugiye gushyiraho amafaranga ushyiraho hameze nka kiriya cyuma cya ATM, noneho ujya gushyiraho amafaranga. Aha rero twarahatinze cyane byatunaniye, twahamaze hafi nk'isaha irenga nk'iminota nka 30 niho twahamaze kabisa. Ubona byaducanze gushyiraho amafaranga, ubona bigoranye, ukabona urashyiramo bikanga, tugatangira kubeshyira imashini ipfuye kandi mu by'ukuri ari nzima, tugashakisha. Ngewe bwa mbere nkibibona nagize ngo tugiye kuri ATM tugiye gukuraho amafaranga, ngiye kubona mbona ahangaha niho bashyirishirizaho amafaranga kugira ngo ubashe kujya gutega iyo metero. Tugatizemo kabyara turi kumwe rero n'umuvandimwe twasanzeyo, nkabona nawe byamucanze avuga ngo narabyibagiwe iki n'iki, nkabona nyine bifite amananiza. Tugerageza kumuhendahenda ngo dushake umuntu wadufasha, akomeza kwiyamira. Ku munota wa nyuma ndavuga ati rero twari dufite amakuru y'uwagiye mbere, aratubwira ngo nuza ya mbere adusize, metero ya mbere adusize. Ndavuga ati rero ibi nabyo reka nze nshake umuntu amfashe ndebe ko umuntu yakwikuraho. Umwanzuro nafashe mufata, mbona nyine byagoranye, bikomeje kugira ibintu by'amananiza, twarwanye nabyo namwe murabibona, kandi irimo irahita iyaruka direct. Kubera iki? Ntabwo tuzi kubishyiramo, tuzi kubikoresha. Ariko ikintu nshima ni ukuba twaramenye ko ari tap and go, nabyo ni ibyo kubaho, ariko nabyo urumva tubikura mu Rwanda. Kubera tap and go ese numva rwose bikunze. U Rwanda rurimo ruradushyira ahantu heza kabisa, ku buryo nta hantu tuzajya tujya ngo tubashe kutirwanaho kwirwariza. Urumva iyo tuba tutabizi ntitwari kubasha kumenya kwigurira ikarita, ntitwari kubasha kumenya yuko bakoresha tap and go, kwinjira ugakozaho, gusohoka ugakozaho. Wenda ahantu bitandukaniye ni uko iyo ukigera ahangaha hari imiryango bifunze ifunguka ari uko wakojejeho. Aha rero niho nafashe umwanzuro, mbwira umutipe ati mfasha, atangira kumfasha kugenda. byara amadiramu 20, kuko ikintu kijyamo 20, munsi yawe ntabwo wajyamo. Ayo waba ufite yose ushyiramo 20 mu manyarwanda ni ibihumbi 8 by'amanyarwanda. wafashe akavideo, iyi ni content. Ankiriramo, amaze kunkiriramo aranangarura ko nayo mfite 50. ubwo dutangira gukoresha n'indi karita y'undi muvandimwe twari turi kumwe. Ubu ibyago byacu dusanga yarapfuye. Urabona ko yaragerageje, agerageza kureba uko bimeze, atubwira ko iyo karita ari iya kera nyine imaze igihe kirekire. Atubwira ko imaze igihe kirekire, ubu wari ugura indi karita. Ari ikarita igura amadiramu 250, igura 250. ahubwo ni 25.
ubwo ni 25 ni kwigura. Ubwo rero ariko iyo ukimara kuyigura ya mafaranga yawazaho yamara kuzaho ubundi ukahita ugenda ugakoza kuri kiriya cyuma kiri burahari kiramufunguriye, hariya kiraguha kigufunguriye kikaguha welcome, ku buryo bihita bikorohera kujya ahandi tugiye gutegera. Iyo umaze kwikorezaho uhita umanuka hariya hasi. Aba ngaba musa nk'aho kubona n'abarimo gusohoka hariya dore n'uwo muvandimwe twari dutegereje yaragiye kugura ikarita tugitegereje. Noneho hariya naho winjirira, aha rero twari tumanutse n'aho tugeze ku ntuza aho tugomba gutegera ntuza ya metero imwe yica munsi y'ubutaka. Hariya buriya turi muri kave munsi y'ubutaka hasi baragiye baracukura bajya hasi ku buryo nyine buri munsi y'ubutaka bari munsi y'ubutaka ari hejuru hari ibikorwa bindi biriyo. Noneho hariya rero ubutegereje njyanaketse ko mpamvu bahise metero. Urabona ahangaha hejuru hagiye hari imibare 17, 16, 15. Twe tugiye hano kuri 15 kuri stadium niho twari tugiye. Noneho ahangaha rero ukuntu biba bimeze iyo ihageze irafungura. Iyo ifunguye mwinjiramo icyo making sure ni ukumenya ati se ngiye kuri area yihe, none se kiraza kigafungura ngiye kuri area yihe. Iki gihe wamaze kubimenya rero biba byoroshye kuko icyo gihe ujyamo hejuru ugenda byiyandikaho kandi bakanavuga akavuga ati area 15, area 16, area 20. Icyo gihe kandi igeze igomba kubiri irahagarara. Iyi ngiyo ni yari irimo kugenda nyine itandukanye n'iyacu. Ubwo iyacu twebwe iza ahangaha rero yageze ku ntuza ya 19. Ahangaha twahise twinjiramo ko narebye ndavuga nijya gufotora bari bumusiga ibinyaruka iyo utinze ihita ifunga igenda. Noneho ahangaha rero twari dusa nkaho tuhageze kuko urumva gufotora hejuru muri bisi nyine byarangoye kujya gufotora abantu iki n'iki. Reka rero mbabwire ikintu mugomba kumenya. Hano mwirwa muvuga ngo imirongo ngo mutegereje umuteto ngo nta hataba umurongo. Dore nguyu nta twari dutegereje bisi. Ubwo reka nyitesheje umuteto kuko nabonye tujya hasi no hejuru tukanahagarara. Nta hantu hamwe hatagira umurongo pe. Narabibonye maze nahariya muri metero naho ningashyira umuteto muri benshi munabyigana. Aha rero aba ni abantu bari ku murongo bategereje bisi. Noneho kugira ngo wemere hano nabo barasesera, bagiye kuri barasesera. Nta hantu nabonye na hamwe badasesera pe, bitewe n'ukuntu baba bamaze akanya ku murongo. Iyo babonye hageze umve ko nabuze n'ukuntu mfotora ngo mbere ukuntu aho barwanira ku murongo wagira ngo ni umuhanda hahandi nawe utaha kwa kundi ujya kwiseseka imbere wanze kujya ku murongo. Kurana natwe twacara ku ruhande ririmo kubibona kandi nabo barashyizeho n'akantu ngo ntarengwa ariko akatwagaciye mu nsi byose baragiye muri umuteto mu Rwanda ahangaha bakuzana imiteto. Dore hano niho twasese. Hariya rero iyo bisi ije wongera ugakozaho ariko iriya bisi ibiri included n'iriya metero kuko urugendo ruba rutarangiye. Urugendo ruba rurangiye nubwo munsi y'ubutaka uko dusa nkaho dusorokamo nk'abavuye muri kave hasi, ikahita yongera igakata ikahita ikomezanya abandi bamanuka n'undi basubira muri ya area tuvuyemo cyangwa no hirya yaho. Ahangaha rero iyo bisi yageze ukozaho akagenda atatu ariko urongera ugakozaho nasohotse.